Gusuzugura izina ry'Imana nicyo cyaha kibi cyane Imana idakunze kwihanganira, dore ko tunagendeye kuri Bibiliya hari abantu bagerageje gusuzugura izina ry'Imana bikabakoraho. Aha twavuga nk'abaturage ba Sodoma ndetse na Gomora. Imana yabarimbuje umuriro bitewe no kuyisuzugura ndetse no kutayubaha. Nanone muzi ibyabaye kuri Farawo wigometse ku Mana, akanga kurekura ubwoko bwayo ngo bujye mu gihugu cy'isezerano. Ibi byose birakekwa ko bifite aho bihuriye n'ibiri kuba muri leta ya California mu mujyi wa Los Angeles, nyuma y'aho ibyamamare muri uwo mujyi bisuzuguriyemo Imana ku buryo bukomeye cyane. Nyuma y'icyo cyaha gikomeye cyane cyo gusuzugura izina ry'Imana, abatuye mu mujyi wa Los Angeles bari mu bihe bikomeye bitewe n'inkongi y'umuriro wahise uhibasira mu masaha makeya. Kugeza na n'ubu inkongi y'umuriro irakomeje. Ndabasuhuje, Dida Molten, iyi ni Nice Ten TV. Guhera ku itariki ya 7 ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka turimo wa 2025, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri mu bihe bidasanzwe. Aha biturutse ku nkongi y'umuriro iri kwibasira leta ya California mu mujyi wa Los Angeles. Uyu mujyi wa Los Angeles ni umujyi wa mbere utuyemo ibyamamare byinshi, abakinnyi b'amafilme, abahanzi, abakire bakomeye cyane ku isi n'abandi. Muri uyu mujyi kandi wa Los Angeles niho hambere hatunganyirizwa amafilme, indirimbo zikomeye n'ibindi mu gace kazwi nka Hollywood. Kugeza kuri uyu munsi abantu basaga 16 nibo bamaze kubarurwa ko bamaze guhitanwa n'iyi nkongi y'umuriro idasanzwe. Uyu muriro umaze gufata ubuso burenga hegitari 37,000, amazu arenga 12,000 niyo amaze kubarurwa ko yamaze gushya atwitswe n'iyi nkongi y'umuriro. Iyi nkongi y'umuriro yatangiriye mu majyepfo y'uburasirazuba bwa California mu misozi ya Hollywood. Icyateye inkongi y'umuriro na n'ubu ntabwo kiramenyekana. Gusa harakekwa ko iyi nkongi y'umuriro yaba yaraturutse ku muriro w'amashanyarazi, ngo bitewe n'umuyaga mwinshi ugaragara muri ibyo bice bya Hollywood, ukaba ari nawo wakomeje gukwirakwiza uyu muriro mu buryo bwihuse. Nubwo bikiri amayobera ku ntandaro y'iyi nkongi y'umuriro yibasiye leta ya California by'umwihariko mu mujyi wa Los Angeles, hari bamwe batabivugaho rumwe, bagatunga urutoki bimwe mu byamamare bikorera muri Hollywood. Ibi biturutse ku birori byabereye aho Hollywood byo guhemba abakinnyi b'amafilme n'abaproducer b'amafilme bakoze filime nziza. Ibi bizwi nka Golden Globe Award. Muri ibi birori habereyemo igikorwa kidasanzwe cyo kumwaza Imana ku buryo buhambaye, aho hatangirwaga ibyo bihembo. Buri muntu wese wahawe igikombe muri ibyo birori yafataga umwanya agafata ijambo, agashimira buri umwe wese wamufashije mu rugendo rwiwe kugeza atwaye icyo gihembo. Gusa igitangaje, muri abo bose nta n'umwe wigeze ushimira Imana. Nyuma y'ibyo umu MC yafashe umwanya ashyira ku rutonde abantu bose bagiye bashimirwa, aho ku mwanya wa mbere mu bashimiwe cyane ni abateguye filime ndetse n'abafashe amashusho. Ku mwanya wa kabiri haza mama. Mama ni umubyeyi w'umukinnyi wese wahawe igikombe, aho yatowe n'abantu batatu. Ku mwanya wa gatatu yahashyize Imana. Imana bayiha 0 kubera ko nta muntu n'umwe wigeze uyitora. Mu guha Imana 0% byiyongereyeho kuyimwaza, kuyisebya ndetse no kuyisuzugura bihambaye. Abantu bagaruka ku buryo batemera Imana, batemera ko ariyo ibayoboye. Nyuma y'amasaha make nyuma y'ibyo birori, nyuma yo kumwaza Imana kuri icyo kigero, ibyo birori byabaye ku itariki 6, mu ijoro ryo ku itariki 7, uhereye aho Hollywood, inkongi y'umuriro ikabije na n'ubu ikigejeje uyu munsi niho yahise itangira. Abenshi bari gukeka ko ayo magambo akakaye yo gusebya Imana no kutayubaha ariyo ntandaro y'uyu muriro uri kwimura benshi mu mujyi wa California, by'umwihariko Los Angeles City. Ubu unit zigera kuri enye zishinzwe kuzimya umuriro nka CAL Fire, Los Angeles County Fire Department, Los Angeles City Fire Department na Los Angeles Police Department nizo zikomeje kurwanya iyi nkongi y'umuriro idasanzwe iri gukomeza kwiyongera bitewe n'umuyaga mwinshi uri gukwirakwiza uyu muriro ku buryo bwihuse. Aha hari kwifashisha cyane cyane indege zabugenewe mu kuzimya umuriro, ariko ikibazo cyakomeje kugorana. Ese iki koko cyaba ari cyo gihano Imana iri guha abatuye Los Angeles? Kugeza uyu munsi iyi nkongi y'umuriro imaze kwika ibintu bifite agaciro karenga miliyari 137 z'amadolari. Ubu impuguke mu by'umuriro zamaze gutangaza ko uyu muriro uri bugumye kwiyongera bitewe n'umuyaga uri kwiyongera uhuha uva mu majyaruguru ugana mu majyepfo ya California. Aba kandi banatangaje ko umuyaga wihariye wa Santana uza kugaruka kuri uyu wa kabiri ndetse no kuri uyu wa gatatu, bityo bigakomeza kongera iyi nkongi y'umuriro. Ndabashimiye mwe mwese mutega amatwi ibiganiro bya Nice 10 TV, Didambul 10.